Mwaramutse. Wari umeze ute se? Rero n'ibintu banyemereye neza. Ibintu nakwemereye, ngabanza umbwira ahubwo, umeze ute? Meze neza. Umeze neza? Amakuru yawe ni meza? Yego. Yego. Urabizi ko twari dukumburanye? Yego. Urabizi? Urareba amakuru yawe, ibintu nakwemereye nabizanye, ariko nabiguhisha nyine n'ibanga, ndaza kubiguha nyuma, sibyo? Amakuru ni meza. Hano ubayeho neza? Yego. Mama wagufata neza? Yego. Cyagiye ko wampamagaye se ugiye kumbwira ugahita ukupa telefone, byagenze bite? Nuko amayinite yari ashizeho, ariko ni akantu keza nari ngiye kukubwira. Kandi njye narumvaga utameze neza nk'ejo. Sha, nari meze neza. Rira, humura, aha nta muntu utwumva, sibyo? Njye nawe turi hano. Mbwira amakuru yawe, umeze bite? Meze neza, ariko nyine hano bamfata nabi. Nicyo nashakaga kumbwira rero. Hano bagufata nabi, bagufata gute? Nyine mama. Umva, aho ko wicaye hano sininakubwira ibyo ujya gukora mu nzu. Oya, mureke, mureke, turi kuganira. Mureke. Hari utuntu ashaka ko tuba tuvugana ku bijyanye n'ishuri ryiwe. Oya. Kugira ngo Oya, mwihorere, mwihorere, mwihorere. Hari ibyo nshaka ko njye nawe tuvugana, kandi ntabwo tubivugana umwana yumva. Mureke, muramuvuga, ntaguruka. Genda mu nzu, genda. Ntacyo, turasubira. Akira, genda, nimugende. Ngaho genda, ariko genda, genda ujye kureba yambabura ko yaka. Ubaza umwana ibintu, ariko uriya mwana ntukamubaza ibintu byinshi, ubona hari ikibazo afite. Uriya mwana ndamukunda rega. Ndabibona. Ndamukunda kandi nta kibazo, nta kibazo twicarana ngirana rwose. Ntukagire ikibazo, uriya mwana mufata nk'uwanjye, ndamukunda. Umva, buri kimwe cyose ndakimukorera muri make. Nta kibazo yagira, ntugahangayike rwose. Mbonye asa neza. Nta kibazo yagira, ariko umwana uri mu rugo ararya, aranywa, nta kibazo. Ahubwo mfite akabazo gato nagira ngo tuganire, ariko si n'akabazo, ahubwo ni urubazo runini. Bimeze bite? Uriya mugore wo hirya iriya, umwe bita Diane, umwe utuye hirya ku Gashara, Diane, ko nabonye kandi nkaba nzi amakuru menshi, ruriya ruhinja afite ko ari urwawe, bimeze bite? Mpa amakuru. Icyo urabizi ko aricyo kintu dupfa, kuba utajya wizera, kuba utajya unyizera. Nicyo kintu dupfa. Ubu ngubu igihe maze n'ahari ndi mu kazi, utangiye kunshinja ngo abana bo mu gasozi, impinja zose ziri hano aho ngo numvise ngo mu Gasharu ngo ni izanjye. None Ayo se makuru se ni njye wayaguhaye? Ntabwo ari wowe wayampaye. None amakuru Ariko naguhaye uyizera ushingiye ku Ndayafite neza, ahubwo ndayafite cyane. Uriya mwana amakuru yambwiye ko ari ayawe mu buzima. Umva amagambo nako ari kuvugwa na nyina, ari nyina ubwe. Ngenda naramwumviye nako munavugana kuri telefone, yari arimo aguhamagara. Hari uwundi mugabo witwa Karisa kuri uyu musozi. Ngaho none se ubu ubu ni njye witwa Kalisa ku isi? Ariko muri kano gace kacu kose, muri kano gace kacu kose, ntayo. Urabizi neza se wakoze ibaruwa? Ariko reka kubwira, njyewe ndabizi ko Diane umubano muwufitanye, wimbeshye, mbwiza ukuri kandi neza. Amakuru ndayafite ko umwana ari uwawe. Ariko Ndayafite. wanyemereye ko Kandi uriya mwana asigaye mureba, muranasa. Abo kari abashaka kuduteranya, ayo magambo kari ay'ubusa. Erega ntabwo baduteranya, nta muntu waje None kubabwira. reka nanakubwiza ukuri, uwo mugore umbwira ngo ni Diane nawe nzi. Ntawe uzi. Umugore nzi witwa Diane ni umwe mubana mu matsinda, kandi nawe namubonye kanga naje musanga hano rimwe. None so tubana mu matsinda ni uwuhe wundi atari we? None uwo mugore namubonye rimwe mpita mutera inda. Ariko kuri uyu musozi ni gute ushobora kuvuga ko utamuzi? Uramuzi, muraziranye, urabizi ko ari inshuti yacu Diane. Ubwo utangiye kumuhakanira, uyobewe ko ari inshuti yacu tuganira? Rero reka nkubwize ukuri. Sibyo? Ushaka wambwiza ukuri, niba nawe ari uwawe nawe Ubimbwiye ukamuzana. kugira ngo bigende bite? Nagira ngo mbimenye neza, kuko ni namwisangiye kuri telefone arimo aguhamagara, akubwira amagambo, akubwira amagambo, ndaceceka numve. Ariko noneho ninjiye aramwamwanya, ambwira ko ngo atari wowe, ambwira ko atari iki, ariko nari nabyumvishe ko ariwe muvugana. Ubu se nanjye nicyo washaka kumenya? Ubu nanjye nkubwire ukuntu ndi kuza mva mu kazi, imihanda yose naje numva inkuru z'ukuntu umwana wanjye abayeho nabi. None se Nanjye nicare mbigusobanurire, mbigusomere hano? None se umwana wawe no kubyara ahandi Ni urumva urugero nari nguhaye rw'amagambo nyakirije nkubaza, nanjye nshinga urubanza tuburane, noneho uzane ikibazo, nzane ikibazo. Watuje Waje wumva tukaganira imihanda neza. yose ngo umwana wawe abayeho nabi. None se ko umubonye buri ubonye ameze nabi? Nyine urumva ko ari amagambo nasanze mu gasozi ko umwana ameze neza. Wowe kuki utakumva ko ari amagambo? Ariko ubundi iyi ngofero yakuhaye itaye hasi. Nyine kuki njyayo? Yihorere, si umujinya wari utangiye kuntera. Kuki naje hano ubwo noneho sinigire kuri uwo mugore wanjye? None se oya, ariko noneho kuba waje ushobora no kuza kubera ari ukujijisha, ariko mufite uburyo muhura. Oya, ariko ibyo byihorere, ayo ni amagambo. Ni Ni amagambo, ntabwo rwose ngewe ntabwo, oya, wapi rwose. Ibyo iyo mico ntabwo. Reka nkubwire wa mugabo we, nubwo umpisha, nubwo ucecetse, ariko neza Waretse baciye umugani ngo ntawe utwika inzu ngo ahishe umwotsi. Urimo wanze kubimbwira, kandi neza amakuru ndayazi neza. Wakwizeye ibyo nkubwira wa mugore? Hari icyo wamburanye? Hari icyo wamburanye? Kuki si ibyo byose nabifata ngo mbishyire mu rugo? None se uzaza gufata umwana, umufate umujyane, twabanaga umujyane, yenda ubwo n'igihe nikigera wenda wabona unamujyanye. Nabibwirwa n'iki ko abagabo bahindutse? Nese urabyizezwa ni? Ariko ubundi reka turebe muri iyi telefone yawe. Arebamo icyo se muri telefone? No, iyi foto ntabwo ari iy'uriya mwana w'uriya mugore. Oya, urareba se, uyu ntabwo ari uriya mwana, ntabwo ari we. Ariko Oya, murebe, witinya kurureba, uru ntabwo ari ruriya ruhinja. Aba ni abana ngenda nifotorera ahantu hose ngeze. Ubu uravuga ngo ni umwana w'uwo mugore, ngo ni Diane na nazi koko, ushingiye kuki? Uru ruhinja None se ntabwo ubu ari oya, urwa uretse Diane. None se ubu uyu si uwundi mwana? Ubu se uyu nawe ni uwanjye? None se urareba ukabona uyu mwana ari uriya mwana wa Diane, ari n'uyu nguyu, urabona mbayobewe? Iyi foto ntabwo ari iy'uwo mwana. Sinavuga ko uwo mugore ntanamuzi koko. Ntabwo umunsi kandi ari inshuti yacu. Nta mugore nzi, uwo mugore. Reka nkubwiye, ntabwo uriya kubihakanye, ntiwanze kunyemera ko uyu mwana ari uwa Diane, ari uwawe nawe, kandi mbizi neza amakuru nyafite ko ari we mwamubyaranye. Reka nze nkwereke icyo nkora. Urakora iki? Sefi, ko wicaye hano wenyine, uri mu biki? Uri kwivugisha ibiki? Nari mvuye kureba yambabura, nsanga ntabwo irafatwa. Mfica rero, nagira ngo nkubwire ko abana mwabuze ubwenge. Niwibeshya mbonye watangiye kwicara wireshyeshanya na so, utangira kwimonyongozwa, utangira kwigira neza, reka nkubwire kandi kurugutura amatwi yawe ubyumve. Kuriya kuntu usaza ukajya kumwicara iruhande, atangira kukugira gushimuza, atangira, simbishaka. Niwibeshya ukavuga ukubayeho muri uru rugo, ukibeshya, no kumva no kuguta mu mazi nzagutamo, no kuguta muri wese nzagutamo. Urabizi ko papa waba adahari, ni njye nawe tuba turi kumwe, ariko niwibeshya ukamutekereza buri kimwe kimwe na kimwe, kuvuga ngo ndagukubita, ngo ndagutoteza, biriya bintu byose bijya bibera hano muri runo rugo papa waba adahari, ukibeshya ukabimubwira, he, no gupfa uzapfa. Uranyumva? Wateze ugutwi? He, urarya umwungu si ibibamba. Utazibeshya ukanteza se, nkakujugunya no muri kiriya cyobo cy'amazi hariya, akazasanga waraburiwe irengero. Wabikora kiriya cyobo kingana kuriya? Ngo sinabikora? Ngo wabikora kubera iki se ntabikora? Uzibeshye noneho gato yari gucike, urebe ko ntakujugunyamo, azamenya waragiye he. Namubwira ko ntazi iyo warengeye, nagutegereje nkakubura, nkabura urengero rwawe, mbese byaba bindeba? Uramenye nanaguhamagara ngo muganire, urumva, ujye umubwira ko umeze neza, umubwire ko nta kibazo ufite. Uri kunyumva? Utazibeshya ukanteranya na so. Kandi wa mwana we ntirigucika. Uru rurimi no kurukata nzarukuramo ndukate. Ahubwo mbwira, ni ibiki yanzaniye? Ibyo yakuzaniye ntabwo mbizi, nanjye ntarabinyereka. Ubwo niwe wari bubigereke, we yabizane, ariko njyewe nyine gusumva yabinyereka, ntabwo yabinyereka. Ahubwo reka mpaguruke mva aha, nawe uhaguruke uva aha ngaha, urumva? Ariko naramuka nanaguhamagaye ngo mwicare muganire, urumva, uramenye urarya umwungu si ibibamba, uceceke urumire. Wibeshye noneho, wibeshye nkwereke. Soni, haguruka aho ngaho, nawe uva aho ngaho. Kanigendera, ariko baranyica noneho.